ni maduwa doha harya eh asa nuyihisha mu maso ntago yashaka ko tumubona ari na bikekwa yikore bo wabafashe video ari bikekwa yidufashe kuko umwana uwaje ubaje yihishe mu maso niwe wayidufashe kandi arahamagara ngwino nde kuko bayiba ravugana ku matelefone ngwino nde niba yitwa niba yitwa ngwino nde ntago mbizi kuko ubone ngo nabimenye noneho we uko namubazaga yarafite ubwoba afata amatelefone ahamagara agira gucya hamagara ndavuga se umuntu yaba ari umugabo we ntatubwire ngo ahubwo nimumfashe mu ntabare ko tuje muje kudutabara ahubwo nkabona ntashaka kuduha umwanya ahubwo nkabona arimo arahamagara abandi bantu sigara nkomeza kwibaza ikintu noneho abadamu bandi bari bahari ngo ariko wowe ngo urabaza iki ngo waretse umuntu akajya kwa muganga ni yego umuntu agomba gutora akajya kwa muganga ariko tunashaka kumenya warwa ndababwira nti ibi bintu harimo ikintu harimo ikintu nkurikije uko nimo kubibona noneho ubwo mpamagara mudugudu numuhamagaye ndamuganira rero hano hari umuntu waguye hano dukora iki kugira ngo atabarwe atereka nkohereza abanyerondo b'amanywa baze bamutabare ntibanatinze hano iwacu turatabara ibikorwa byose mbese tumva yuko nta kintu cyavuka duhari nuko noneho ahita abohereza ababaraje baje aza bane ababiri baza mbere abandi babiri nabo baza nyuma abaje mbere babiri mpita mbasobanurira mbereka uwo muntu babandi wa mugabo wa uri w'agapfukamunwa n'uyu mugore baramuterura n'abandi basore bahise bava muri icyo gikari ntazi bamwe abasore bareba icyo gipangu bavuga ko yatabutse yes kandi isha gipangu nakibonye abakobwa b'inzobe bari ngo nakibonye ntago gikoteye harimo n'urugira ubunarangaye imodoka ya benzi ishashe ya benzi baba ibikuvugaye ko bamwicaje bamwicaje iruhande rwayo hasa baramuteruye bamushyiraho ngo amutwaye tugahita hariya dukomeze tuba tumutoza kuba tuhagera we uraje umuhamagariye ubutabazi baraje noneho ubwo umutekano baramureye tumujyaho aho ngaho yaricaye iruhande rwa benzi umutekano n'umujyanama ndabwira nimwihutire umuntu umujyane kwa muganga icyo gihe ngo ino ndebe yari arihe yari ari aho ngaho inyuma arimo kwepa mu kamera ntabwo mbizi kuko uwakameye yakameraga kuko babonaga n'igihe we wabaye interese y'icyo kibazo maregere ko abantu ntari mbazi n'uwa muntu wabajije cya kibazo ngo uyu muntu yitwa ninde igihe byose wabibazaga mvuga ijwi rimeze nk'iry'abagabo niko mvuga n'igihe wabibazaga noneho uko nabazaga njye ntabago bashaka ko mbaza barambwiraga ngo ariko ngo reka umuntu ajye kwa muganga ibyo ubaza ngo ni ibiki ngo bitwa nkabona barimo baranyigizayo noneho mu kunyigizayo bahise bamuterura bamujyana muri urwo rugo irondo riraje tubigeze aho ngaho nabwo ntibashaka ko nkurikira nibwo rero navuze nawe noneho waba ibirondo n'uyu mujyanama nibamujyane kwa muganga umujyanama w'ubuzima ambara itaburiya ahita yambara itaburiya bahita bamujyana kwa muganga rwamara noneho ntirefona umuntu wo kuri resebusiyo rwamara ndambwira hari abantu hari abantu nohereje aho kwa muganga umugabo urimo mbonye atameze neza ariko mbere yaho uwo mugore niba ari we ngwino ndebe naramaje n'isi ubundi bigenze bite banza kunyihorera nkabaza uwo musore bigenze bite bose wapi nta n'umwe ashaka kugira icyo amubwira ahita avuga uwo mudamu ngo agize ngo iperitansiyo ngo irazamutse none se iperitansiyo n'ukuguru kwavunitse aha birajyana gute niko mbona umugabo afite ukuguru yavunitse ni na iperitansiyo birajyana gute ntabwo nicyo uwo mudamu yampaye umuntu uri kumubaza iyo ubonamo ko harimo ibintu by'ubwesikoro kandi na wa wundi waje gutabara kugira ngo nawe ajyanye kwa muganga ariwe wari uhamagawe aza anafotora yewe wowe impamvu wagize confusion ikintu ukuntu mbibona mani mbabarire ntabwo ndi imana nta n'ubwo nimaje nawe ibintu nagize ngo ngere muno muri izo rwaserera z'abo bantu batumvikana bafitanye ibibazo sinkeneye kubijyamo njye navuze gusa ku situwasiyo y'ikintu cyabaye nuko byagenze gusa uriya mugore ngwino ndebe ntabwo namubonye nk'umugore mwiza nabonye yaba yakora komporo uyu mugabo ninde harya sabe genda abona yakwiye gusubiza ubwenge inyuma akareba uyu mugore ko ashobora kuba atamukunda ahubwo afite izindi nyungu amushakaho yanamusenyera we niko wabibonye njye niko nabibonye niko murashaka kwibaza ati nabonye ari abantu bashaka kumusenyera niko mbibona nk'umuntu mukuru wabonye yateguriwe uko wabibonye wowe wari ese ni gute niba utabara umuntu uhamagara abandi baza bafotora bafata videwo batabikoze niba twese twari dutabaye umuntu wari ugize ikibazo kuki bataje
ngo bagire kandi naho umuntu muvuga ngo bamufasha asambana ko twe tutamubonye ari hehe ukira aho ngaho ratanange kwibaza ufatiye umugore wawe mu nzu arimo arasambana n'undi mugabo ese nimba umugabo agwe inyuma y'igipango koko nimba agisimbuze we mugabo n'urugero n'urugero nta muntu zigaragara hano Sabe yafatiwe mu ngo yasambaniye kama hayo twabonye bamwe baribaza ngo kuki yagwe inyuma y'igipango yikanze uwo mugabo ntaze kureba uwo muntu uvuye mu rugo rwe ntaze kumureba ntago bisobanutse aho ngaho kuko umugabo niwe namubonye nawe mama wowe umubona mwari muhagaraye wasanze hagaranye n'abantu bangahe yaguye natwe twiruka tujya kumureba n'uriya mugore ahita amufata umugore yamuri inyuma ya ngwino ndebe yaramuri inyuma yarahagaze hano hafi y'umudugudu ngiye ndakwereka hano na Saba ahangaha ngwino ndebe ahita amufata mwiyegamiza nyine ngwino ndebe yarari yarahagaze hafi y'umudugudu arimo intera n'ahantu Saba yaguye yes noneho wa musore nawe azamuka ava muri kaburimbo bazamutse kumureba ajya kuri Saba ni ukuvuga ngo ngwino ndebe yarahagaze kuri za metero twabonye hepfo harimo ngo arimo karimo kametero nyinshi harimo ngo kametero zitari munsi ya veni mirongo itatu kugera aho yari ari mwebwe mwari muri mu mudugudu mwavuye mu mudugudu uko twese twaje tusa n'abatabara niko nawe yaje ahita aho ngwino yarahagaze nawe niwe wari uhagaze oya gena ari ndi imbere ku mudugudu mw'imbere muri aho ngaho muri icyo gikorwa bagwe wewe wasanze aribwo bakiza nawe aribwo sabakiga yikubise hasi yaguye ureba ntabwo narebaga yikubise hasi umuturage umwe ahita amamagara ngo ufoze yawe ngo utabara ngo utabara ngo umuntu araguye aho ngaho ku mudugu wa duwanyu dusohoka nabo bagore ni muze dutabare tugenda rewe neza ni gute uryama umuvandimwe amaguru amanitse mu bitaro mwajye muri ibyo bintu mu bitaro se abandi baryamye niko Saba arabyembye uraryamye ibi bintu mwajye mu aho umugabo guye uri kurenza aho twatse umugabo ararembye nawe uraryamye mu byuke ni muza aho umugabo aryamye niko uri mu bantu bafite hano haje umugabo bita bugira imfura ati uwo bita Manirakiza de w'umubavu yashimangiye kuri ya video uburetse gato aba nkorera umubavu ngewe eh sorry w'ukwezi ati de w'ukwezi nuwo bita Oswakimo wenda mubuze bashimangiye kuri ya video ari iya Sabe ndavuga rero ndimwe turavuga ati ngwino utubwire nibyo ira video ni ya Sabe niba ari ya Sabe se nibyo Sabe hariya hari video irenze iriya nk'uko uriya mugore yabivuze ejo hari video iva mu cyumba ikagera havunika amaguru ko bavuga ko yaravuye kwendana n'uriya mugore ndi gukoresha amagambo biravugwa mbabarire nk'uwakomvamize kuriya muntu ari Sabe ibivugwa ko yaravuye gusambana n'uriya mukobwa uwo mubyinnyi w'umustare nawe nibyo izo video zindi nibyo uriya ni Sabe murashimangira ko ari Sabe kuko ngiye ntabwo mbanye ko ari Sabe video iri kuri Sabe ndabishimangira ihangane gato ngiye kurangiza point yanjye nk'umuntu ushimangira ko ari Sabe Sabe uriya niba ari we nibyo yavunitse ubwo niwamenye ko ari we wamenye n'impamvu nyamukuru yatumye avunika yaba yabikubwiye tuvane mu rujijo none se ngewe alo ndakumva icyo nemera ko wenda Sabe ndamuzi Sabe twarakoranye Sabe turaziranye from so long so tekereza ko kuba mbona yuko ari we ndebye kuri biriya muri video nabihamya kuri yari Sabe ariko sindafashe video hanyuma ikindi nari nsanzwe mbizi mbere yuko iriya video igaragara yuko Sabe arwaye ko yavunitse ndetse nanabivuze mu kiganiro mvuga ko Sabe yagiye kwivuza hanze ko yavunitse ehe ariko noneho turagaruka kuvuga ngo video itwereka ko umuntu yavunitse bari kumufasha bari kumusova bari kumuha ubufasha ariko video bakayihuza no gusambana gusambana se bitera imvune ahangaha rero umva ngusobanurire n'impamvu biri kuvugwa gutyo ni muri iyi mpamvu mu minsi brate Godfather reka maze nsobanure ibyo ndi kubyumva abantu barazanamo ibyo hereye kuvuga ngo kanaka ngo byavugwa we na kanaka bisanzwe bivugwa gutya ibyo ngibyo niba bihari ntabwo ngiye kubihakana ariko ngiye kubwira tutarebye by'amarangamutima iriya video none ndashaka kwereka iriya video defo eshatu zikomeye ifite yego turashyiramo logique
kize kunyawe turakumva mhm niba tumaze kwemeranwa yuko iriya video yaba koko ari Sabe wari ufashwe ari kwihakabyiza ndimba ati ube wihanganye kugenda abafeministe barahari ndashaka kugira ngo n'ikibazo cyawe wavuze ko bakwibasiye mu kanya nawe tuze tugikiriya ringe barahari komeza komeza Deo eh ndashaka ko dushyiramo logique ndashaka ko dushyiramo logique kandi mbabarire koko tuyishyiremo niyo koko iri video ari Sabe wafashwe yafatwa hanyuma umugore yamufatanye akaba arimo amufasha kukubwa niba yarafashwe ubwo umugore yaraje nawe amusangana nuwo bamufatanya aho ngaho uburyo uwo muntu yaza akaba ari kumwe nabo kandi uwo mugabo ubafashe amaze kubagwa gituma bari kumwe iyo logique muri ubu ishoboka nguteza amatwi ikindi cya kabiri baza bakabaza ngo wowe uyu ni umugabo wawe bakabibaza umugabo ahari amaze kubafata akavuga ngo yego yaravuze ngo ni umugabo we ariko se urumva yabivuga ubafasha hari kuko niba batubwira yuko umugabo ari we wari umufasha yarasobanura yuko bakwiye kuba batinya uwo mugabo bakavuga bati turafashwe uwuhe mugabo se none se ntibavuga ko uriya mudamu nta mugabo afite amakuru dufite ariko ukurikire inkuru yaje ivuga ngo umugabo w'uriya mugore yandikiye Sabe message aramubwira ngo sohoka ni umugabo w'uriya mugore wari umugabo we kuko bari muri procedure gutandukanye batumbyumva neza ngo yes, ariko ndi gukomeza yego ngo yamwandikiye message aramubwira ngo sohoka arangije undi ngo aca inyuma ajya ngo aca amarembo ajya kumurebera arasimbuka ngo asimbuka gikomando yego yego none se wowe ukize muri logique urumva umuntu baba bamufashe hanyuma uwo mufatanya akaba ari uza kumusova cyangwa nawe yaba yakwiriye imishwa arahunga yaba yahunze hanyuma iriya video yafashwe nandi kuko iriya video kugeza ubu ntabwo turabona uwo muntu wari umufashe akreminga nk'uwari ufite ikibazo ngo avuge ngo umuntu namwifatiye twe turabishimangira duhereye kuki nuko ngo ngo video ngenda yemera iragaragaza kuvunika k'umuntu ariko ibyayibanjirije banatubwira ngo harandi ma video mukire muri logique harandi ma video barafashwe nandi niba icyagaragaye uko umuntu yafashwe yasimbutse mbere yo gusimbuka iyo video yafatiwe mu cyumba wayifashe yari ahari wayifashe ibyo ngibyo uri kuvuga ngende kumwe nawe ndi kwemeranya na ku ruhande rumwe yewe sindi kunyuranya n'abantu bavuga bati niba dukurikije ibyo twatekerezaga cyangwa twatuzi kuri bariya bantu dukurikije iyi video turakeka ko baba bavuye aha ngaha bashaka ko babikeka ko bifite ukuri ariko tugiye mu rwego rw'amategeko mu kureba facts nta facts dufite zigaragaza ko mu by'ukuri ibyo abantu bari gukeka ari ukuri bivuze ngo bari gufata imvune ya Sabe bakayikoresha bamuhindanya bamushinja ubusambanyi kandi nta gihamya gihari noneho reka nkubwire n'ikindi kintu kinakomeye yego mu mategeko ashobora no kuba kuko yarabikoze ariko kuko nta gihamya dufite kuko gihamya yuko abantu baryamanye yemezwa na muganga yego na muganga kugira ngo abyemeze oya na muganga kugira ngo abyemeze arapima yego bigenze gute babaye bararyamanye bitwaye kisa abantu bakuru aha reka rero tujye ku mategeko aho ngaho reka tujye mu mategeko aho ngaho noneho sibyo hari icyaha bita guca inyuma uwo mwashakanye yego mu mategeko y'u Rwanda ni icyaha ariko kiba icyaha gusa iyo uwaciye inyuma akureze ntabwo ari ibintu bishobora kuvuga ngo RIB yabimenye none njye gukurikirana ntabwo biba bireba ndetse n'iyo bigeze muri RIB cyangwa bigeze mu bushinjacyaha cyangwa biri no mu rukiko uwo nguwo waciwe inyuma yemerewe kuza akakubwira ngo ndekera umugore cyangwa ndekera umugabo sinyishaka kumukurikirana bahita badoropinga kesi abo ni nayo mpamvu uzabona aba nk'abasilamu mu Rwanda ashobora gushaka abagore bane cyangwa batanu ariko umwe niwe uba ari uw'isezerano ariko ni ibintu ushobora kubizamo ntabwo ari ushobora kubizamo ngo ivuge ngo kuki ko mu Rwanda twemera umugore umwe wemera amategeko ni kuki ubana n'abagore bane ibyo ntabwo biyireba kubera ko ubwo uwo bashakanye w'isezerano yarabyemeye kubyemera kwe
babyemezwa nuko ategereza ajya gutanga ikirego ngo abyamagane. Wowe rero ibingibi ukabyita iki nk'umusesenguzi nk'umunyamakuru ibingibi byo urabibyita? Nge ndakigira ku mategeko, ku mategeko niba tutarabona ikirego cyatanzwe n'umugore wa Sabe ndavuga biramutse ari ukuri tukaba tutarabona ikirego cyatanzwe n'umuntu umugabo uriya ngwino ntabwo dushobora guhamya yuko hari aha cyabayeho kubera ko baramutse baranabikoze cyaba icyahari uko aho bashakanye bagiye kugaragaza yuko baciwe inyuma batarabigaragaza niyo babikora bakabibemerera nta cyaha kiri imbere y'amategeko. Ya Sabe ni umustari cyangwa ya Sabe ni umunyamakuru ni umustari ni superstar sibyo? Reka tujye mu gihugu, ni umuntu ufite izina rikomeye mu gihugu sibyo? Imvune ya Sabe kugeza amasaha tutaramenya icyayiteye muri media ni inkuru si inkuru? Inkuru igirwa n'ibimenyetso kandi ibimenyetso ibimenyetso bihari ni iby'inkuru yuko Sabe yavunitse ntabwo ari iby'inkuru yuko Sabe yasambanye. Ariko inkuru yuko Sabe yavunitse yo ni inkuru? Yo ni inkuru, yo ni inkuru rwose. Urakoze cyane. Niba muri kubyumva mwabantu mwe. Inkuru yuko Sabe yavunitse yo ni inkuru. That's why we are speaking. Ifite no bimenyetso bigaragaza ko yavunitse. Kandi ari kwandu ushimangira kuri video wariye. Nibyo ndukubwira yuko iriya video ni ikimenyetso cyuko Sabe yavunitse. Yego. Ariko ntabwo banda n'abamuzitsa ragakingirizo. Ntabwo? Ntabwo banda n'abamuziritsa amaze kuvunika ari agakingirizo. Ntabwo ari agakingirizo. Bivuze ngo icyo nemeranya nawe ni kimwe. Nuko kuba Sabe nk'umustare cyangwa nk'umwe mu bantu bafite amazina akomeye kumuvuga kuvuga ku nkuru y'imvune ye cyangwa ku nkuru ya video ye arambaraye hasi hatabazwa bamuterura amaguru adakandagira iyo ni inkuru tugomba kubivuga. Ntabwo binagendekeza ko atari ukwibasira. Ariko nanjye icyo ntemeranyaho nawe ni ugushimangira ko gufata video umuntu aryamye mu muhanda tugahita tuyiterura tugasubiza inyuma muri rerante tugasubiza inyuma tukamusubiza mu rupangu tukongera tugasubiza inyuma tukamwinjiza mu rupangu tukagenda tukamwinjiza mu cyumba tukamuvanamo imyenda tukamuzana uwo bahavinga sex. Ibyo ngibyo ntabwo nanjye byemera. Ibyo ntatekereza ko baba bari kujya kure. Ariko se aba bagenda bakabihuza n'ikibazo kimaze iminsi kimuvugwaho hagati ye n'uriya mudamu umuryinyi nawe ufite izina nawe ariko Sabe ntabwo ajya asubiza. Sintekereza ko byaba byiza nawe habayeho kubikiraringa bakatandukanya biriya bintu. Ababihuza n'uko yarasimbutse ese deo izo video zindi bari kuvuga zihari ngo ari gusimbuka ziramutse ariko ziramutse zihari ubwo byaba ari filime kuko nako ushaka kumvira umuntu wasimbutse wari yagiye gusimbuka witeguye gufata video oya ubwo yaba ari filime yateguwe. Ok, muvugana Sabe akwiye ko amereyeho gutera. Reka tumaze turi gukorera n'umutima wa kinyamaswa. Sabe nk'umuntu mwavuganye arabizi ni umunyamakuru. Ntabwo twavuganye rwose. Ntabwo twavuganye. Njye ntitwavuganye kandi impamvu tutavuganye ntabwo nshobora kubona umuntu uri muri situation nk'iyi ngo numve ko kujya kumuvugisha kenshi ushobora gusanga ari ukumufurisitara kuko n'umusanzwe ntabwo aba yorohewe. Nuva ngo wakoresheje ubundi buryo kumenya kugira ngo mukomfaminge kuri ariwe ntabwo ariwe wavuganye nawe. Njyewe nakubwiye yuko navuze hashize iminsi ine nkoze ikiganiro navuzemo ko Sabe yavunitse. Yego. Nari mbizi ndishwa ariko sinayibwiwe nawe. Ku nkuru wakoze warushingiye no kuri iyi video. Iyi video nari ntarayibona. Wari utarayibona. Yari itarasohoka. Wari ufite amakuru adafite ibimenyetso. Ibimenyetso yari bihari ahubwo ibimenyetso abangaba bafite nakubwiye ko ibi byo kuvunika ntabwo ari inkuru kuko kuvunika ko nari mfite amakuru yaho yivurije ibyo nari mbizi. Yego. Nari mfite amakuru yuko yavunitse ayo makuru yo nari nyafite ibimenyetso ntabwo ari iriya video ibimenyetso n'ibintu birenze video ntabwo video burya aricyo kimenyetso cyo nyine umuntu aba afite mu gihe akora inkuru. Ahangaha ubishyizeho umucyo ku ruhande rumwe ko uriya ari Sabe cyangwa ushimire deo ni ukuri. Hanyuma nanjye ndemeranya nawe kuba umuntu yavunika ni ikintu kimwe inkuru ya Sabe kuba yavunitse iyo twayivugaho ariko iyo kuyihuza n'uburiri ibyo ngibyo byo abajya kubikora ubwo ngubwo bagende babikore njye ntabwo ibyo ngibyo mbyemera kuko nta video afite dufite turimo kubona ari mu buriri cyangwa ari kumwe n'undi bajyanye mu buriri nta kamera twabonye itwara umuntu muri rogi
ngo tumenye ko ari ibyo bikorerwa yo niyo bagiye ibyo ngibyo byo nanjye ndi kumwe nawe d'accord so ngayo nguko ariko mbibutse ko ntabwo kuvuga ko Sabe yavunitse numustar numuntu ufite izina ritari rya n'importe qui tugomba kubivugaho ibyo ngibyo byo nta gitangaza kirimo icyo ntashobora gukora no kubifata ngira ngo mwabonye espèces zimaze iminsi ziba tukumvishe ibiganiro byakoreshejwe umuvugizi wa Ribu ikintu tugomba kwirinda kandi ntekereza ko cyaba tabu nukongera kuvuga umuntu twarangiza kuvuga umuntu cyangwa abantu bari kuvuga umuntu bakagenda bagashaka n'imfunguzo zijya gufungura imiryango yiwe no mu buzima bwe n'imiryango ye ibyo ngibyo byo ntibyo oya ukiri no kuri icyo ukiri no kuri icyo no gukomeza kuvuga ngo umuntu ngo afite n'izindi video arakomeza gukora n'andi maparti ubundi kandi ibyo Ribu yasobanuye bijyanye no kwinjirira umuntu cyangwa se guhoza ku nkeke umuntu unyuze ku mbuga nkoranyambaga urakomeza gucukumbura izindi video ushaka iki niho umuntu arwaye uko niko kumurwaza umva nkubwira ikintu kimwe deo ntabwo mugiye kudufungira muri sosiyete imeze nk'ibiragi namwe ndabiyamye urimo kunyumva uburetse gato Sabe ni icyamamare izo video zihari ari gusimbuka urupanga avuye gusambana bari kumugurukana zikajya hanze bigomba kuvugwaho ibyo kuvuga ngo nuzibona nuramukunzi ibonye ndaba nsinzwe uburetse gato ikintu urumva ngo kwaba ari kumusonga ntabwo ari kumusonga video nizigaragara urimo kumva as a superstar urimo kumva it's a news ni inkuru mureke ibyo ngibyo nk'ibyamamare mwamugiye kudutera ubwoba ntimudutera ubwoba icyo nemera ni kimwe deo twumvikane sibyo icyo nemera ni no kwamagana ni kimwe ntabwo bari bufate umuntu ngo baze kwakyuzinga baze kumwakyuzinga ubusambanyi kandi bitagaragara ntabwo ari byo nta n'umuntu ufite uburenganzira bwo gufata umuntu ngo ajye kumushinja ubusambanyi ibyo ngibyo ntabwo tubyemera ni kumwe nawe ijana ku ijana ariko reka kutubwira ngo video niba zihari ahubwo nanjye bazinyereke ntabwo ibyo mbirwanyije ariko uguruka ibipangu that is the breaking news though icyo nge navuze ahubwo icyo navuze tugomba kwibaza ego niba batubwira ko zihari n'ibirangira tutazibonye uriya muntu uri kubivuga kuriya arasobanura uburyo ashinje Sabe kuguruka ibipangu ibyo biraza kwitwiharabika iryo niharabika reka dutegereze turebe ariko icyo nemera kimwe cyo nabaza Theo akantu gato uretse gato urazamuka kuvuga so icyo tuvuga kimwe ngiye nemera na we Deo tunasaba n'abantu bareke gufata video y'umuntu wavunitse tutazi impamvu yavunitse niba yaravuye mu modoka akanyerera niba yari muri siporo agatsikira niba yaragiye kuramira umuntu cyangwa yari kwirukankanwa n'ibisambo niba ari ibisambo byamwibye wasanga Sabe yarabamwibaga wasanga ari ibisambo byamuvunaguye ntabwo turamenya imva ntituramenya ibyo ari byo hari ikimenyetso kimwe kigaragaza yuko uriya mukobwa ibintu cyangwa uriya mugore ibintu yavuze nawe ashobora kuba atarabihagazeho uravuga uwuhe uyu nguyu Clara Karara yaduhamagariye umujyanama w'ubuzima yego nk'umuntu uri kuriteraho ibintu byabereye uyu muntu waramwakiriye yego yakiriwe ku kigo nderabuzima cya Rwampara yego hanyuma ajya ku bitaro bya Nyarugenge yego byumvikana ko yari kuri umujyanama w'ubuzima yari ari kuritera arangije aramubaza ati se bariya abantu urabazi oya uzi aho bari bavuye oya uzi se ibyo baravuye gukora wamenya turi abari kumwe ari umugore we byumvikana ko ibyitwa sikandari yabaye umuntu wari uri kuri tere twabonye duhawe n'uwatubwiraga inkuru yahamije mu by'ukuri ko kuri tere nta gikuba cyahacitse byumvikana ko umugabo ufashwe asambana n'umugore we uretse gusimbuka bakajya ku nyuma yo kuvurika bakamujyana kwa muganga habera n'akantu ku buryo uriya mujyanama w'ubuzima uhatuye yaba yaduhaye amakuru y'ibindi bintu byahabereye umugabo utararya umugore w'abandi umugabo utarasambana n'amutera amabuye isikigawe niba yanabikoze yamaze uzi ku bantu bafashe ibintu ninde sugi urimo urahanga muri space mu bantu igihumbi barenga hano ninde muntu w'isugi urimo cyangwa ni muntu guha
erega nta inkuru zarabuze ntago mushaka kujya kutubwira uko mutubwira umusaruro mbumbe wa makadamia mu karere ka Gicumbi mutubwira makaragiro ari mu gihugu muve mu bitina by'abantu urumva birababaje nta zindi nkuru zibaho mugende mutubwire uruganda rwa mayizori ruracyakora mu karere ka Nyabihu niko mutubwire mutubwire umusaruro w'ibireti mu karere ka Nyabihu ngarangana gute mureke kuda ntabwo mu gikora inkuru inkuru zamaze guhinduka ari igitsina kingira mu kindi nta zindi ko nta yindi content haba itari igitsina makadamia zabaye nyinshi umusaruro wabaye mwinshi mu karere ka Gicumbi mutubwire kuri makadamia mu karere ka Gicumbi umusaruro mbumbe urangana mugende mujye mu ntara y'iburasirazuba mutubwira makaragiro ariyo harakenewe ndiyongera cyangwa amata yabaye menshi muve mu bitsina by'abantu ndebo ngaho concludinga ariko ikimwe navuga kimwe cyo nemeranya nawe kimwe nta na gato tureke gufata umuntu wavunitse ngo duhite tubihuza n'ubusambanyi kuba yari kumwe n'uriya mudamu ni umuntu bakorana ni umuntu yafashije gukora YouTube channel wasanga yakoreye impanuka hafi yaho atuye wasanga kuki turi kumufata tukumva ko iriya twabonye umuntu ari mu rugo yari mu rwa yari mu muhanda so abantu ngewe mu gusoza icyo ngiye mu gusoza navuga nuko ntabwo ndi kuburanira Sabe kuko ntabwo ndi umuntu ushinzwe kumushinjura cyangwa se kurengera inyungu ze icyo ngiye kuvuga nuko ibyo batweretse inkuru baduhaye ibimenyetso baduhaye bitandukanye n'inkuru batubwiye kereka iyo batubwira yuko imvune ya Sabe yahanutse ku gitanda byibuze byari kuba bijyanisha bakatwereka ari guhanuka ku gitanda wenda ariho yahanutse bari baryamanye ariko ibyo kutubwira ko yahanutse tukabona aho ari nta muntu umufashe namwe muri baza umugabo aramutse afashe umugore we n'undi mugabo ntekereza ko ibyo twabonye muri video ntabwo byaba ari biriyo twaba twabonye n'uwo mugabo byibuze no mu magambo aho kuvuga gusa ngo baramubaza ngo uyu ni umugore wawe nakora umugabo wawe tukumva byiza banavuga ati nk'ubu wari waragiye kera kusa ariko ndagufashe ariko se tukumva byiza naburana bambaza ati uyu ni umugore wawe n'umugabo wawe bakavuga ati oya arabeshya ndahubwo ndabafashe kuko uwo muntu bavuga ko yabafashe uretse gato se muciye mu ijambo ibi ngibi nabyo reka dukore itiku si ibyo ntabwo ari itiku ubundi saga zabaye reka tubihuze na saga zabaye mwabonye ukuntu zabaye rukunyumva birasakuza bashinja Sabe ko ari uko yenda uriya mukobwa nakora mudamu ndavuga ibyavuzwe uriya mudamu ntiyashyize Sabe mu ntambwe ndende kwemera ko ari umugore we iyo umuntu avuze ko ari umugore w'umugore w'umuntu kuko bashyize akantu mu kandi none uyu mugore ntiyaba yagize Sabe mu ntambwe ndende ashimangira ko ari umugore we Sabe niyoroherwa azabwira umudamu w'iki erega urumva ibyo ndi kuvuga ni ibyabaye kuri iriya sene tubona ashobora kuba hari umugore we mbere y'uwo munsi ariko uwo munsi nta by'umugore n'umugabo bakoze oke ariko ibyo yashimangiye ko ari umugore we yarabivuze biriya bintu byasobanurwa tubyitiye ihe nyito mu kinyarwanda ahubwo nushaka unavuge ngo yego yaramubajije wari umubajije ngo muri make ngo are you sure yaramubwira ati ni umugabo wawe yego are you sure mu byumvikana wasanga n'uwamubajije yarebaga wenda mudu barimo nuko byagenze yego akavuga ati ntabwo mbishyira amakenga ariko situation yo niba bari banaryamanye koko uko kararabitubwiye si byo kuko ntabwo umugabo wamubwiye ngo sohoka ndagufashe yaza ngo bigume maci ikomeze ari amikare kuriya tubibona kuko hariya ikintu cyari gihari ntabwo ari isaga y'umugabo ufashwe ahubwo byari umuntu uvunitse bamvuga ngo imodoka iri hehe bamutware reka Chris akubaze ikibazo Chris fata ijambo njye icyo nashaka kumubaza ni ukugira ngo njijuke
hano ngira ubwenge buke mu bintu byankoraho muri social media ubundi kiri iyo kibaye kiriya cyaha cyabaye cyarumaze n'iki reka tufate nk'ibyo Karara yakoze ninde wemerewe kukirega muri libo ese libo ishobora yubwayo gufata umwanzuro igakurikirana umuntu wabibye ibihuha cyangwa birasaba ko umwe mu bavuzwe mu nkuru reka ngusabe ikintu kimwe muri space yanjye ntuzongere kuzanamo izina ry'urwego space za Godfather ubu ngubu ikintu bita izina ry'urwego ndabasabye ntazagira umuntu ongera kurikoresha Okay, sawa. Icyo nange nashaka gusobanukirwa kugira ngo tutazajya tugwa mu byaha. Ubundi ninde ushobora kurega muri bariya babiri. Donc umuntu umwe urwego runaka rushobora gukurikirana abantu nkanje nabishyize kuri woru yanjye cyangwa bisaba ko umwe muri bariya babiri bavugwa ashobora kurega. Bandusubiza ko ngako ibijyanye n'ibihuha byo ashobora kurebwa inzego zibishinzwe zishobora gukurikirana bitewe n'ahantu cyangwa se ibibazo ibyo bihuha byateje muri sosiyete kubera ko ibihuha ndamutse mbabwiye yuko nagize birthday ntayigize cyaba ari igihuha ariko ntacyo gitwaye so igihuha uburemere bw'igihuha bunareberwa ku ngaruka icyo gihuha cyateje uburyo cyaciye igikuba uburyo cyabebeje abantu uburyo cyabaye uburozi mu by'abantu bakonsuminze icyo gihe rero inzego za leta zishobora kwibwiriza kuba zakurikirana umuntu ukora ko ibyo bihuha biri guteza imidugararo mu bantu icyo gihe ariko ushobora kugaragaza wowe yuko ibintu ari ibihuha ukaba ari wowe ufata iya mbere kugira ngo ujye gutanga icyo kirego ariko ibintu nk'ibi byasakuje akenshi inzego ubwazo zishobora kwibwiriza kubikurikirana ariko hari ikintu ngero kiri kumvanga hari ikintu mujya muvanga ngiye nkanayoberwa teho kuki mwumva ko inkuru yose tugomba kuvuga aho rijya mu nzego no kujya gufungisha no kujya kuregana no twumvikana ikintu kimwe niyo bavuga ngo social I mean showbiz yaranapfuye urimo kumva nta nkuru zibaho stage mu kuki mwumva ko inkuru zo abantu bumva ko inkuru zose tuzivuga egare n'inzego enga egare no gufungisha na enga egare n'ibirego no twumvikana ikintu kimwe kirandura ko turi muri societe very very sensitive no this is the breaking news ibingibi ni ibintu byabaye dushobora kuvuga kandi bikarangirira muri showbiz bikarangirira hangaha hari bivugwa bikarangiriraho nduvuga ngo kuki inkuru yavuzwe yose igomba no kujya mu butabera kuki tuvuga inkuru zishaririye kuki no kwendana ntabwo bigize icyaha Come on man kuki mwumva ko inkuru zose zidutwara mu bucamanza no mu bigize ibyaha kuki tuvuga inkuru zifite ibyaha gusa none we ariko yarambajije uraje umusubize ndashaka kugira ngo mbivane mu nzira mwumve n'uburyo dushobora kuba kino kiganiro kuri Sabe sibyo Sabe n'umustari siko bimeze byonyine kumubona aryamye hasi adashobora kwiterura yavunitse iyo ni inkuru tugomba kuvugaho ibinyamakuru bikandika abama YouTube agakora nigusiryo ibyo tubyemera ikindi noneho niba hari saga yari imaze amezi abiri atatu ivugwa hagati y'abo bantu babiri sibyo niyo mpamvu hari n'abari gukeka bakavuga ngo ni pranka urimo kumva ni uko bazi ko iyo pranka ishobora kugurisha bitewe n'inkuru yavuzwe kuri aba bantu sibyo tureke bonyine tujye no mu bindi bihugu byo hanze turebe n'abandi basitare bahanze rigenda bite cyo dufatira so ntabwo inkuru zacu tuzivuga tuvuga inkuru kuko ngo duhe tuvuga ngo iyi ngiyi irajya mu bugenzacyaha iyi ngiyi igize ibyaha kuki dushaka kuvuga inkuru zigize ibyaha gusa no abasitera ngo tuvugaho inkuru zigize ibyaha gusa no Sabe kuba yavunitse iyo ni inkuru tugomba kuvuga ni breaking news Sabe yavunitse cy'icyamamare Sabe kwa uretse gato Sabe cy'icyamamare ko agenda n'imodoka yavunitse ari gutera ari kugenda n'amaguru imodoka ya Sabe irihe Sabe ntabwo ubuzima bw'abantu bwose ndetse wurira esikariye n'imodoka ndakumva yari mu muhanda so uretse gato yari mu muhanda yari mu gitu yari ahantu mu muhanda Sabe muri uriya muhanda yari muri siporo he's a superstar kubivugaho ntabwo tugiye kwinjira muri VIP privé y'umuntu oya we are speaking turi kuvuga ku mustari so ibingibi rero abantu bagabashe kubyumva noneho hakaza uwo bikekwa ko cyangwa hari inkuru zamuvuzweho ko basambana kuko ntabwo ari umugore n'umugabo ko basambana
bigaze gufatirwa kuri hoteli iyo nindi nkuru ariko ibyo ngibyo ntabwo bipermeta abantu guhita babisunika bakajya muri privé y'abantu no mu miryango y'abantu ntabwo ngiye mbyemera ariko iyo nkuru kuyivugaho ntabwo twinjye kankobaze kuvuga iyo nkuru kuyivugaho ni uko njye mu buzima bw'abantu kumunyamakuru hano reka maze nkubwira ahantu ibintu bya mbere hano nabona hari ndimbati sibyo ndimbati noneho hari urababara ndasubira mu mategeko ngenda yakunda hari ndimbati hari karara ku bwabyo bisanzwe bizwi ko hari ikintu bapfa na sabe bituma uramutse ugiyeho mu rukiko ari nk'abantu ari nk'abatanga ubuhamya utabemera hari abantu bavuga ngo kanaka ntabwo ibyo yamvugaho mbyemera kuko dusanzwe dufitanye ikibazo n'ibindi rero ku munsi ababizanye wabizanye ari uwo karara babivuze hari ba ndimbati bavuga ngo bafitanye ikibazo byatuma navuga abikemanga kubera ko ubu nka ndimbati ari umucamanza wamwihana akavuga uti ndimbati dufitanye amasinde ni umukino w'ikirarane ashaka kwihimura sibyo ndimba ibyo mvuga ndumva ubizi kundusha na karara nawe nubwo turi kuvuga biriya bibazo bya sabe ariko yari amaze kugaragaza yuko afitanye ikibazo na sabe deja bivuga ngo no kuba yabonye ariya mashusho si uko yari ahagaze ahubwo nuko amaze igihe yemvesitinga yaba mu mafaranga cyangwa mu mwanya icyatuma abona aho sabe yasitaye ubundi yarangiza akabirindura rero iyo ubona umuntu byonyine hari amasinde yari afitanye n'umuntu amakuru akubwiye ugomba kuyitondera kandi nge nongere mbisubiremo hano sindi kuvugira sabe ariko nanone uwaduhaye amakuru aragaragaza ko yari amaze igihe abirwaye yari akeneye gukomvenka abantu ko ibyo babwiye ubushize bakamutuka bakwiye kumuvaho bakwiye kugera kumugarukira kugeza uyu munsi ntabwo icyo tweretswe ari fakite ni akantu gato rega reka nkubwire ubundi se uretse videwo yo kuvuga ngo umuntu yavunitse ubu videwo washaka videwo twese umuntu yinjira muri hoteli ajya ahantu umuntu afashe ifoto cyangwa videwo winjira muri hoteli agahita avuga ati twamwifatiye ese hoteli abantu ntabwo tuzijyamo ariko ikibazo kuyijyamo no gukoramo ibyo wenda yakurira avuga ko wakoze mu by'ukuri urumva ari ibimenyetso bibiri bihura kuko kujya muri hoteli nta nubwo byibuze n'ahantu bari kutwereka n'abahaye urugero rumwe umujyanama w'ubuzima babajije nk'umuntu uri kuri tere kuba nta makuru afite yo kuri tere undi muntu wakayaduhaye waho wari uhari ko karara atahatuye uwo yitabaje yatuzaniye ubizi neza akaba yaratweretse ko ntacyo abiziho turabyemera duhereye ku kihe kimenyetso kuko njye ibyo bindi bisanzwe bihari by'inkuru zo mu bihe byatambutse kuba bihari ahubwo nicyo kibazo byaba ahubwo kano kaje kugira ngo gakonfirime ibyavugwaga buretse kamaze ikintu kimwe twemere ko abana bafashe bari kurongorana reka mbese ibyo ngibyo bigize icyaha turaba abanyamategeko b'imiryango yabo ninde muntu ufite yamaze ntabwo bigize icyaha ariko birabaharabika niba batarabikoze reka tugaruke kuri icyo ngicyo rero icyo tuvuga ni kimwe n'iki bariya ni abantu bakuru wimvugiramo ihangane gatoya niba uri kuzamuka ihangane gatoya naje guha ijambo icyo mvuga ni kimwe ntabwo nubwo bavuze ngo hari andi mavidewo ngewe icyo nemera ni kimwe ndi no kuvuga ahangaha abantu babyumve ntabwo ibyo sabe kuba twabonye iriya videwo icyo ndi kubwira abantu tureke gufata videwo twabonye mu muhanda byumvikane umuntu aryamye mu muhanda ngo tuyifate duhite tuyigira egare gusambana tuyihuze n'uburiri niba hari na videwo yindi igaragaza ibindi kuki titire y'inkuru itaje ivuga ngo episode 1 sibyo sabe yafashwe cyangwa se yabonywe yakoze impanuka ati noneho dushishikariza kuzakurikira episode 2 itwereka icyatumye avunika kuki baduhaye titire y'uko yafashwe asambana bakatwereka avunika kugaragara muri videwo ari kumwe n'impanga bivuga ko bikekwa ko basambanye cyangwa bikekwa ko hari umubano bihariye byabaye ikibazo n'umugabo akabizamo ibyo ni inkuru ariko ikintu kitari ibanga ntekereza kuri sabe nuriya ngwino ntekereza kitari ibanga kuba bari kumwe n'undi bahoranaga ndetse ubundi bakorana ibiganiro batahuye batapanze ko bahura guhorana bahoranaga ako kantu bahoranaga ntabwo uyu munsi rero kuba twabonye bari kumwe biza kuba ikibazo
aho ngaho ndi kumwe nawe ijana abanyarwanda abanyarwanda muri kubyumva bivuze ngo barana abantu basanzwe inkuru turamutse tuvuga ngo Sabe amaze igihe ahakana yuko ajya abonana n'uri ya ngwino twebwe tuno twabafatanye byaba ari inkuru ariko noneho basanzwe bahorana none twababonanye inkuru rihe se ko wabonanye abantu basanzwe bahorana ndetse bakorana batabonana bakorana ibiganiro ibiganiro ko ntabwo bikorana kuri telefone barahura bagapanga ikiganiro bagapanga naho bari bugikorere n'isaha bari bugikorere uretse n'ibyo ngibyo bashobora no gupanga n'indi mishinga Hey. Nuko wenda wanasanga bafite gahunda yo kujya korora ingurube mu karere ka Gasarenda ibyo birashoboka wasanga borora inkoko hamwe urumva wasanga yaragiye ku murima wa makadamia uretse gato ibi byose rero ikintu uziko uzikwagira ngo umwe uzikwagira ngo ni wa ministre wo muri Kongo nindi mugira akavuyo Siko bagira ngo niwe wahuye na ministre wo mu Rwanda cyangwa se Theo karaguru iri mwaha comment ahubwo kuri kare ya kuri ya mudamu wabajije umuntu uti uyu ni umugore wawe undakikiriza ngo yego ako ka ntango nawe mu kiganiro wa gatanze wo comment reka nze nkubwire hari ikintu muri kwitiranya kaze reka karanga avugeho ibintu bibiri ngaho manza icya mbere ngewe ndi muri community ndi kumwe n'umuntu tumenyeranye muri situation nk'iriya mu bantu batatumenyereye bambaje ko mbwira ati uyu ni umuvandimwe wawe uyu ni umugore wawe nshobora kuvuga gusubiza yego kubera ko ntakeneye kubaha ibisobanuro byinshi ariko ikindi nshobora no kuba yarivuze kubera ko wenda abyiyumvamo ko ari byo si byo ntabwo rero namenye ukuri ko oya Deo oya aho ngaho kubwiye probabilite ebyiri oya umva banza wumve Godfather nyakubwiye probabilite ebyiri zishoboka ashaka kuba yarabivuze kuko barebona yumva atabagomba ibisobanuro byinshi kuko wumvise baramubaje ngo nko kuvuga ngo uri show ibyo uvuga araceceka kuba aracetse ni uko yumvise ko atagomba ko ari gutabara umuntu ntagakeneye kuvuga ibintu byinshi ashaka no kuba yabivuze kubera ko wenda bamutunguye abifilinga ibyo ntabwo nabihakana birashoboka ariko singiye guhamye cyawe muvugishije kereka twibarije nyirubwite waretse nkabanza nkabaza ikibazo gitoya ni ndavuga ku bintu nka bitatu bijyanye n'iyi skandale ariko skandale si ugusambana ahubwo skandale ni ukugwa kuko buriya nk'abacuruza content ni content bacuruza igihe kirekire rwose ndumva ni video iri funny hari ukuntu usesengura akibaza se ni umumotari wamugonze abonye umugenzi waguye hasi ariruka ari yegereye igipangu ntiyatabara ese ni imodoka yamuhitinze iturutse inyuma ariko si ubwo iriya video ni funny umuntu yavunitse biri funny cyangwa birababaje birababaje ariko kiri fani ni ntandaro kuko mu gihe tutaramenya neza byagenze mahanga ntago tuzumva kimwe ni video irimo nshobera mahanga niko nabyita ariko nanone yatera ubucukumbuzi bwinshi butava no gushira kuko ejo batubwira gusimbuka igipangu kibaza byaturutse kuki hanyuma ukuntu muri umusesengura ugasanga nta kuntu bishoboka ibyo ngibyo ese ni moto yamuhiritse ese hari uburyo bwinshi bwo kuba wasesengura iriya video hanyuma Clara we nk'umuntu wari wa breakinze bwa mbere iriya video yagomba kuvuga ati mfite byinshi akagenda nyine asokongeza abantu benshi akanabicuruza igihe kirekire ariko kubera bavuga ngo hasira hasara iyo umufite uburakari ntabwo akenshi butuma ukora ibintu byawe neza Sirvi nsanga zamuka ndimbata ataragiye byanatumye anagaragaza abantu bashidikanya ese ubundi bafitanye icyo kibazo ibyo rwose bitabyigaragaza ko harimo parti pris ikindi ntabwo kubivugaho ari byacitse icya kabiri nk'aba youtubers abanyamakuru b'umwuga babyize batarabyize muzashyireho namwe garde fou mvuge muti ahangaha ni censorship
ibi bintu biri sensible kubivugaho rwose nugu nu wanakurikiranwa ibintu birimo umwe bw'abanyarwanda ibintu birimo vie privée umuryango mubana nanga mukagira ahantu muvuga muti ibindi byose Theo namuvugaho ko mbishaka ariko sinavuga kuwo bashakanye sinavuga no kubana be sinavuga ahavuka uwari we ubwoko bwe ibyo byose nyine akari ibintu nyine don't touch ariko ibindi byose mukisanzura ariko n'igikomeye abantu bitiranya na Godfather numisha gikunda kukivugaho ngo umuntu n'umustari reka babwire ikino kinano nacyumve amategeko nta hari muri code penale harimo ko iyo umuntu ari umustari atagira ibi ni bitamureba cyangwa ibiwe nta kibazo ahubwo bigenda gute kubera ko abastari benshi babe baremewe kuvuga ngo ubuzima bwite bwacu turabwe expose ashobora kwe kubushake bwo kudakurikirana ibintu akavuga ngo ah hit ni hit wana nakamara mu bibi cyangwa mu byiza eh nakamara nsenga cyangwa nerekera byose ni ukwamamara eh ariko ntibukije ko bi privé ubushize bifu twabatwibazaga bifu niki bihinduka ibyaha ryari umva gusobanurire hagati ya Clara na Sabe iriya bifu yabo iri kriminele yajyana yabajyana iri penale cyangwa ni ibintu n'ubundi reka tube duhinduyeho ntuzo oya bifu rega bifu bifu ntagiye na kimwe ubundi ntabwo ngewe ntegetswe kugukunda sibyo ariko ntegetswe kutaguhutaza Exactly. Nukuva ngo bifu yo kuba ntago dutegetswe gukundana ntago urukundo ntago urukundo ari ruri mu mategeko amategeko yacu ntago dutegeka gukundana ariko adutegeka ko ugomba kurekerawe buri wese uburenganzira bwe noneho rero ugaragaje ko deja udakunda umuntu ukanamwibasira bigaragaza intention nuva ngo wabikoze ufite ugamije kumuhaminga ugamije kumubabaza So ndumva ngiye byo nshaka kuvuga ibyo yavuga mubiye ujya ku handi ni wagaragaje ko umuntu mutaje imbizi ibintu bye bireke okay ndo naho bundi byo rwose kwivugaho nta kibazo ku Rwanda rwanje niko mbyumva ariko kubinjira mu ntandaro y'ibindi bitagaragara kuri video hanyuma kubijyanye n'inkuru n'ibimenyetso mu biro nize harimo ko byo ukoze inkuru mu byiciro buri kiciro kijyana n'ikimenyetso cyacu Nuvuga ko episode ya mbere y'iriya nkuru yari ukuba icyo batubwira ari uko Sabe yakoze impanuka bakatwereka n'ikimenyetso cy'ibyo batubwiye by'impanuka episode ya kabiri rero batubwira niba ariyo izaba ifite ibimenyetso biduhamiriza ko Sabe yarafashwe ari gusambana ubwo yaba aretse no kubitubwira akazabitubwira tusana ikimenyetso kibigaragaza ntabwo wambwira ngo reka mbabwiye episode ya mbere mbaye ikimenyetso kitari icyayo noneho ikimenyetso cyayo nzakizana muri episode ya kabiri oya buri parti ijyana n'ibimenyetso byayo niba yemeje gutangira muri episode na titre mujye mureba na titre wenda y'amaserie y'amafilime titre cyangwa umutwe bahaye iyo story barakubwira bati noneho kanaka bigenze gutya ukaza kwibona mwiyo episode ugezeho ntabwo wavuga ngo kanaka bigenze gutya ariko ngo ibijyanye n'uko nibyo tubabwiye muzabibona muri episode ya gatatu izaza oya ubwo episode baduhaye urayiduhara nibyo turi bubone kuko muri iyo episode ya numva ari uko mbyumva nyine ubona ko nyine rwose na sinzi niba mbere yo kwa uploadinga inkuru umuntu ayisesengura akareba ese ibi kuko harimo kamere nyinshi reka nigendere ahita afatiraho reka twumve n'abandi muhoza abaza deo hakiri kare hanyuma dufite musuhuke ni ya musuhuke so fata muhoza afata ijambo njye nabazaga deo Nawe munyamakuru arya mwitangukira. Wasomye izina rye zinagura ko ari Theo. Imana irakiza. Yewe ni Theo.